Kuvuga nimba ari ibi ngiye kubivuga, ariko nakuri mwatanze amafaranga njye ntanabyemera. Kuki mwajyana inoti y'umutuku, nje mukami y'umweru? Njye ntanemera. Mufate ibitoni njye mumereze yose mushyire hano, ndabagabanya yose. Ahubwo muze twiga akanama kazi. Icyo muzane nyafashe, unyifashe, urajyana inoti y'umutuku njyana ntanemera, ariko ngiye kubivuga. Mufate inoti zanjye mujye kugabanya. Yose yamu yose. Yose muyame. Yose yamu. Utuvuze si ndari gati nsinda wacana begi begi mani gu. Akanama kazima. Burase ngiye kumugabanya. Uri hagati uri imbere yacu twese, muri muyamaye manze mbagabanya. Burase ngiye kubagabanya. Reka mbabwire, ubu dutoragura amafaranga buriya ni twayaharira buriya. Twayaharira ubu ngubu akuze muri kubona mpamvu mutishoboye kuko twayaguhariye. Ahubwo iki ngiki nicyo twayiharira. Gabanye muyambi twambara neza, niko amafaranga na murose Muhuye n'amahirwe mukabona mutubuye. Aha maze ndi kurwanira namwe amafaranga ndambaye neza guca munsi umuntu yabaye bavuga ngo Ntacyo, oya, mureke mbabwire, mureke mbabwire agakuru muyamparire, muri kumva njyewe mfite ikintu ndayakoza. Ntaje muyamari. Jewe rero kwiyemera ngo uri umukire ngo amafaranga Jewe sinayo nshaka. Ntaje muyamari. Nasi yaba yatoraguye wenyine. Uri umukire, nje ndi. Mureke mbabwire ijambo yamparire, ndi kumva nimumara kuyamparira ndabereka icyo ndayakora. Umutinda arotaga ari kujya niwe waba yatoraguye wenyine se? Kucyumva ko n'abandi None si, reka batashikira. nkubaze. Mwese kuki muri kwiharira? Nje ntanyashaka, ese nje nyabonye ntanayatama. Ubwo si muri kuganira mwayabonye, ubundi mutuze, nituyabona nuko. Ako kantu uvuze ko ni ariko mwatuyabonye mukamenya njyewe mukuru wambaye neza, njyewe wajana menshi. Nje ubakuriye uri hagati aho. Aha. Uri hagati yanyu mukona ntitubayoboye. Nababwiye ngo umutinda arota ari kujya kandi bwaca mu gitondo akabwiriwe. Ibi bintu nk'ibi. Mwabagabo, mbabwire, ceceka ndakumva, reka ndebe, ceceka, oya. Be mwana. Mbega sigaruka aya mahirwe yakurutse, mureke nkwereke, oya kenya, oya mufate ukuboko, ibintu nk'ibi mushaka ceceka ndakumva, ureke nyafate uno ugwa Kagabanutse bareka ucaka hiki mwese mwajane mwaba ndabivuga kuvuga nimba ari ibi ngiye kubivuga, ariko nakuri mwatanze amafaranga ngiye kubivuga, ngiye kubimumereza ntanabyemera. Kuki mwajyana inoti y'umutuku, nje mukami y'umweru? Ntanemera. Mufate ibitoni nje mumereze yose yose mushyire hano, ndabagabanya yose. Ahubwo muze twiga akanama kazi. Icyo muzane nyafashe, unyifashe, urajyana inoti y'umutuku njyana ntanemera, ariko ngiye kubivuga. Mufate inoti zanjye mujye kugabanya. Yose yamu yose. Yose muyambi. Yose yamu. Utuvuze si ndari gati nsinda wacana begi begi mani gu. Akanama kazima. Burase ngiye kumugabanya. Uri hagati uri imbere yacu twese, muri muyamaye manze mbagabanya. Burase ngiye kubagabanya byiza no gusimuka. Kurusi ikiye amafaranga urukora. Batari kumbagabanya. Gabanya ya ngayo mwa. Uyashira mu koti. 1000. Uyashira mu ntuza mu ntoki nditi, ntabwo nabyemera, ntabwo nabyemera, ahubwo nanjye nasakuza ngo ntabwo nabyemera. Nigira ndagenda yajanye. Ntabwo nabyemera ikintu kuri shonu bizana iyo noti njye ntabwo nabyemera. Zana amafaranga njyewe, ntabwo nabyemera, zana aya mafaranga rero mureke mbabwire, mureke kubagabanya. Njye nanjye mbabaza njye ndashobora nanjye ngiye kubivuga. None nje ndi Gucureka ko iyo sosiyete ndikana kurera. Amafaranga yicisha umwana w'Imana, rengaho uhita uba uwo mutwe ako kanya, rengaho wanyana yibwa, rengaho. Cumi 1000, cumi 1000, duke duke nyine. Senkisa yandi. Wicendera. Icyuma cyanjye kiri we. Maruka bitego. Icyuma cyanjye kiri. Kuraho ijosi. Njye ni njye ukuburira. We mutuze, mutuze, Bagiye kutugabanya imiyo 5. Urasara, ndahita mwitaka kandi ijosi. Fata igitaka. Zana fata. Fate, ndahita mwitaka kandi. Umenye ko utamaye. Ikanyihera, ukanyihera. Ushaka. Muvandi wakanyera. Oya, nakakama naje makamba. Rero uceceke, imirongo ugiye gusiga. Waza. Ugiye gusiga.